kanguszi kandi mwifurize kuguhubwa neza muri rusange iyi e, ni twika tv show ni amakuru ya yacu ya update ni ku itariki makumyabiri n'esheshatu z'ukwezi kwa cumi mu mwaka wa 2024 na Inakane, na amakuru rero ya update muri aya makuru yacu tujya kugarukaho n'amakuru y'umwadeperi ubu twageze muri gosiperi tugiye gusesengura neza aya makuru ese kuko bimeze bite ni amakuru rero y'uwitwa ndahayo silas wamenyekanye nk'ibya yesu ngo ni ku murongo uyu mugabo rero akaba yihitaye muri yombi azira gufata umwana w'imyaka cumi n'itandatu w'umukozi we ndetse kandi akamutera inda akananirwa no kumwitaho bityo ariyo bituma ndetse atabwa muri yombi agatangaha rero niyo makoro umbazaniye wakwibaza uti ese koko nimpamo ese bimeze bite reka mbaze mwese rero aho umerereye mu mpande enye z'u rwanda by'umwihariko aba ari iza gisenyi aho ngaho ndabizi neza amajwi yacu aragira cyane aba ari iza ruhengeri aba ari iza ruhengeri aho hakurya hose aba ari iza kibungo aho ingoma ndetse no mu tundi duce dutandukanye cyane za byumba aho ku mupaka wa uganda aho hose rero ndabasuhuje aho bita za gatuna aho hose ndabizi neza amajwi yacu abagira gatanu ku kandi by'umwihariko rero anabare mu mujyi wa kigali aho ndabizi neza amajwi yacu ahagera gatanu uku kandi nabari USA United Kingdom aho hose za Canada za ositarariya za Sudan by'umwihariko za malawi aho ndetse na za muzambike ahandabizi neza amajwi yacu abageraho gatanu uku kandi ni amakuru rero ya apudeti muri aya makuru ariko ni amakuru tugiye kugarukaho cyane nimurabizi neza yuko kandi mu minsi ishize uwitwa ibya ni ku murongo umwite sirasi ndahayo twetuzi sirasi niyo tuzi cyane uyu mugabo rero akaba ndetse yaje gutabwa muri yombi ahanditse azira ngo uguterinda umukobwa w'imyaka cumi n'itandatu agatangarira uko byatangiye rero byatangiye mbere umugore we ndetse akora ama amayinterviyu mu binyamakuru bitandukanye avuga ati uyu mugabo wanjye yari ariko yiadukanye ingeso idasanzwe ari nabwo rero ibya Yesu ni ku murongo aba munsi cyane ni umusore nako nakubwira ni umugabo w'imyaka mirongo ine n'itanu usokoza peke usokoza peke ya barokore aha ndetse kandi ukabona ko ari umuntu muto cyane afite umugore ufite metero imwe na santimetero mirongo irindwi umugore mu gihagararo ugaragara cyane unabyibushye koko abantu benshi cyane bagiye bavuga yuko ngo uyu mugore ari bandi wiwe handitse ngo n'ugushaka kumushyirishamo ngo ubusanzwe ngo ni umukozi w'imana angwarasinga ariko mwabantu umwe umuntu kugira ngo umenye ko yitonda ubibwirwa nabo babana nawe hagati ahangaha uyu mugore yakomeje kugenda aririra kuri kamera abantu benshi bakamuha komenti bavuga yuko ngo ibyo ngibyo ari ukwiriza ari ukwigiza angana ndetse ngo ari ukuzira umugabo we hagati ahangaha ariko iyo yikomeje kugera avuga ko uyu sirasi ndetse ngo natamwitondera ndetse ngo uyu sirasi azica umugore we amutsinze mu nzu ngo bitewe n'uko kandi ngo amubuze gukora amafuti ye ahubwo akumva aribwo uburyo bwe amakuru rero yakomeje kugenda akora ama amayinteriviyu ndetse anavuga yuko ngo yaje kugurisha umunani kugira ngo ndetse abashe kuba umugabo yazamuka mu ndirimbo indirimbo zaramuhiriye zirakundwa ari nabwo ndetse kandi yaje kuba umusitari aribwo ndetse yaje kugenda atutumba akutumvikana hagati ahangaha binovugwa neza yuko uyu mugabo yatangiye kugenda yirebera abato cyane niba yaraje kureba ko niba yaraje kubona ko yarebye nabi ntawe ubizi ariko gusa ibintu byaje kugenda nabi

ku bitate umugore yarasobanuye ati ngewe ati iyo iyo agiye kunkubita ati njye hasa akankubita ati yamara yabona ko yondambiranye cyangwa se nazazwa n'inkoni ati nkiyirukanka nkamucika ati ikintu cyambabaje rero ni uko yankubitiye imbere y'umukozi wanjye n'igitenge nambaye ubusa ati mbaka n'igitenge barakeye nyima hagati hariri uwo mukozi we rero n'uwubita ni kuze divine ahangaha rero binavugwa neza yuko byaje gutangira kuba ikibazo abandi mu basesenguzi bemeza neze yuko kandi uyu mugabo ngo ndetse uyu mugabo uyumugabokugi afungwe ari umugore wamuteze uyu mukozi amakuru yemeza neze uko kandi uyu mukozi divine aheutse gukora interview ku binyamakuru bitandukanye yaje kugira ati biva muri kugiti ibyaesuni kumurongo ati ngewe naamwubaha cyane bikomeye cyane ati nkumva yuko mbese ari wa muntu wanje nkumva yuko nta kibazo ati ati ndetse uyu mugabo ajye kumva kugira ngo adakungufu ajye inda ati ''yarambwiye'' yabanje kubimbwira mu marenga marembo ati''nuko rero ndetse bimwe imanza no kubiyobegwa'' ati'' ageze aho ambwiza ukuri aramubwira ati''icyo ngo usaba ni kimwe'' ati''nuko rero kandi ibintu byagenda neza cyane dore ko umugore we nawe ari we umukobwa rero yaje yaje kubikora koko nk'uko umugabo amubwiye aribwo ndetse yaje gutungugwa no kuba atwite umugore w'ukobwa yaje kubikoza iwabo ak'ibikozi iwabo batese byagenze bite ese n'inde woguteye inda ari nabwo ndetse kandi yaje kubabwira ati mu magambo ye atomoye yaje kubabwira ati rero umuntu waneye inda nuriya mugabo nibyo yari yasunika umurongo iwabo abakiri aho ngaho bahita bashyitsamo bati nta kabuza ati uyu mugabo rwose agomba gutabwa muri yombi agafungwa ndetse akaryozwa ibyo yakoze hagati ariko mugore akaba yari amaze iminsi atamwikoza agera amukatiye aya nabwo ni kandi yaje kujya amusigana n'umukozi we cyane ndetse ahenshi henshi na henshi acungira amakuru hafi cyane abantu benshi cyane bemeza neza yuko wowe akagambara kose ngo akaturutse ku mugore ni mu gihe ibi byose kandi iyi mitego isanzwe ariko binavugwa neza yuko uyu mugabo ibyo ni ku murongo yari yaratakayemo k'uyu mukobwa dore ko n'ubundi ngo bari bumaranye imizi myinshi bivugwa neza yuko uyu mukobwa we rero yemeza neza yuko ngo babikoze rimwe ari nabwo ndetse kandi yahise atwita bityo rero bikanavugwa neza yuko rero iwabo umukobwa bakimara kumenya inkuru bahise bahise bashakisha ribu ariko ribu yaje muri yombi uyu mugabo rero akabafungiye kuri station ahangaha ah, akabafungiye kuri station ya nyamata bityorero bikaba bivugwa neza yuko uyu mugabo ari gukorerwa dosiye ariko ah, rero yo kumuburana yo kuburana mu gihe kandi yabahamywe n'icyaha amategeko yemeza neza yuko uyu mugabo azakatirwa Azaka imyaka makumyabiri cyangwa se makumyabiri niyo no. hazabo za miliyoni bityo rero bikavugwa neza yuko rero uyu mugabo afungiye kuri sitasiyo ya nyamata mu gihe kandi rib igishaka ibindi bimenyetso igikora n'iperereza bityo rero bikaba bitaramenyekana ese niba dosiye yiwe yagejejwe mu bushinjacyaha amakuru akaba akomeje kugenda ajya hanze rero uyu mukobwa avuga yuko ngo iyo aza kumenya ko bari bumufunge ntago aba yarabibwiye iwabo aba yaricecekeye ngo kuko we ntago yifuzaga yuko bamufunga ngo kuko n'ubundi yari yabaye umugabo we ngo dore ko uyu mugabo yakundaga kuvuga ijambo rikomeye cyane akavuga ati umugore umeze ute ngo dore ko yari aramugize nk'umugore we bitewe n'uko yitiranywaga n'umugore we yaramubwiraga ati umugore umeze ute ndetse meze neza hagati yaho rero yaje kugera igihe agera ku ngingo yo kumubaza icyo amubaza bityo rero binavugwa neza kuko rero ibintu bikaze cyane uyu mugabo rero akaba afunzwe bategereje gukorerwa dosiye